perfect on the beat. Oh my God! Manage fora. Saba kuri misisi. Yes, we turaburanye n'ukuri kw'Imana. Babaga hehese. Nta kazi nyine nta bintu biba birenze uramizwa mukunda. Muretse hahandi. Cyane hahandi bisanzwe. Yes, we cyane nanjye najyaga nibaza se manage furaha byagenze gute. Amakuru naheruka. None se barumbwira. Abakuru yashe uhebera kumbwira ngo byashyushye bigeze hehe basi babarumbwira twe tumaze iminsi nanjye amakuru ye nayo meruka. Yego ntabwo muheruka. Nje meruka nakyagiye isuko meruka bishyushye umbwira ubushango nyine ngo bimeze neza shasa wahora n'iki. Umva yagiye nkakibona umwe nanjye ntago mbizi telefone yazikuyeho. Umva nanjye ntago muheruka sinzi n'amakuru ye. Yesu we bise byagenze gute ibaze n'ukuri byemera ukumbwira ngo ibintu bimeze neza ngo nta kibazo njye sinumva ukuntu umuntu yagiye atakubwiye. Nese fora bagerageje kubaza amakuru ye urayabura neza naragerageje ntako ntagize ku buryo nta n'umuvandimwe we n'umwe n'uyu nguyu uzi. umuvandimwe warahari hari mushiki we afite. Yego ahubwo naza kuhaca nanjye dukujya hano haruguru naza kuhaca ahubwo nkamubaza icyo ni igitekerezo. Okay kuri byaba ari byiza ya ubwo nyine nta kundi nyine reka nanjye ariko nari nzamutse reka tuzamukane nta kibazo. Perfect on the beat. Wamvugaga hise kandi cyari ikintu nshaka kubaza. Bikwize umusaza amakuru ye rero na byinshi nyazeho gusa ameze neza kuko abatameze neza twari kumenya. Shabazi se na nimero muhe mujya mubibonaho. Je sinbasha gukominikana nawe. Shafone nayo pe iyo ari udukeneye niwe twihamagarira. Se we bishoboka gute ko nta nimero mwamufite muvuganiraho? Nta niyo wamubona babyibura nawe ngo muhe bajye bavugana. Cyawa piste nimero akoresha niyo mu kazi kandi araduhamagara cyane ukwiye tumuhamagara. Nese uko muvugana wabimuhaye nawe ukajya babona uko bavugana. Ntabwo byakunda nimero akoresha niyo mu kazi wa araduhamagara tukavugana ariko twe nawe twamuhamagara mu gitondo. Kunese cyawo twari turi hafi yo gufata biti. Akuwe undi bidiye sejo yego nejo. Mwihangane nyine nta kundi kuko natwe ntabwo tuzayifata. Bye mugaruka ariko babwire. Yifashe babwire. Rero yaraga surprise niko bakoresha. Yaje ejo ariko yambujije kubivuga. Rero nk'abantu b'inshuti ze nazaje ejo mukamfasha tukamutegurira anniversaire ye tukayiveta. Ahubwo yego sha Uzaza kiza turahari rwose. Okay sawa bye rero murakoze cyane murakoze. Perfect on the beat.
muraje. Okay, nshese handi. Ari beka nzembarebe. Okay. Perfect on the beat. Amatsiko afite nayo ukuri umuntu umaze igihe sha imyaka ingahe cyane myinshi pe. Sha nyine murakoze kuza tu. Gusa nyine reka mbabwire urumva brother nsize aryamye asinziriye. Tugiye kumukorera aga surprise anniversaire ye. Urumva ntabwo ari bubimenye araryamye. Ahubwo mungira inama twakoresha iki. Ariko ibintu bya cake mubikuremo. Nagakunda ibintu bya creme. Shayi kubyo uvuze n'ibyo ukunda bizi nawe nkuko ntabwo bikunda. Ako we undi buriya uwamumenaho amazi nabyo hari icyo byaba bitwaye. Amazi ntabwo bigezweho. Igitekerezo nta kuntu brother karyamye twajya tugafata amazi ariko aratwica tukavanga ibitaka bikabye ibintu by'ibitaka ibyondo ahubwo ako kantu tukamusiga amaso tukamumenaho ubundi tugapfira akuzikarita niko pe nizo nibyo ako kantu icyondo tukakimusiga mu maso arose tukabyuzuzamo yego nama ako kantu tugende gahunda niyo ngiyo gahunda ibyo tugiye gukora. Perfect on the beat. Cyane aho tutari kwakwirwa nari n'imicorire tugiye kunoza umugambi wacu. Tugiye kuzana amazi n'ibasi. Perfect on the beat. Perfect on the beat.
shira ngaho vuba ndobe kino gitero nasoni mwemwe nakamera kunyica Mushikiwa Niwe teguye ibintu bibi Ndarengana ntabwo ari njyewe Mbabazi ntabwo ari njyewe ntabwo ari wowe Ninde Ndabakiri inama y'ibingibi Muzano Nasoni mwebwe nakamera kunyica kuna mapiti yanyu ko mutasubiza muzano vuba ndateguye kino gikora ko nari mukumbuye nubwo yenze ko abaye umusirikare ibyo byose rero tutabona byose ni urukundo rwabiriye